Itorero Kristo azishyira. Ibyashu igice cya 19:7-8. Tunezerwe twishime tuyihimbaze kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye, umugeni we akaba yiteguye, kandi ahawe kwambara umwenda w'igitare mwiza urabagirana utanduye. Uwo mwenda w'igitare mwiza niwo mirimo yo gukiranuka y'abera. Itorero rya Kristo ni umugeni we. Umugeni wese iyo yenda gusanga umukwe agira kwitegura, agatunganywa, akarimbishwa. Nta mugeni usanganira umukwe yanduye cyangwa yambaye nabi. Muri ubwo buryo rero umugeni wa Kristo nawe agomba kurimbishwa mbere yo gusanganira umukwe. Ntabwo Kristo azishyira itorero riri mu ntege nke, mu kwivanga n'isi, mu gusubira inyuma no mu byaha. Kristo azishyira itorero ryejejwe, ntabwo azishyira iryanduye. Nkuko Kristo yakunze itorero akaryitangira ngo ryeze, amaze kuryogesha amazi n'ijambo rye, aryishyire rifite ubwiza, ridafite ikizinga cyangwa umunkanyari cyangwa ikintu cyose gisa gityo, ahubwo ngo ribe ryera ridafite inenge. Abefeso 5:25-27. Ibihe bikomeye byo mu minsi ya nyuma bizakora umurimo wo kweza itorero ry'Imana. Ijambo ry'Imana ribyita uruganda abera bazacishwamo ngo bezwe. Kandi bamwe muri abo banyabwenge bazicwa kugira ngo bacishwe mu ruganda batunganywe, bere kugera igihe cy'imperuka, kuko izaba igitegereje igihe cyategetswe. Daniel 11:35. Mu gihe iby'abantu bishingikirizaho bizanyeganyezwa, abera bazarushaho kwikomeza ku Uwiteka, we buhungiro bwabo bw'ukuri. Mu gihe isi izashoberwa benshi bakiheba, bo baziringira umwami wabo. Mu gihe isi izabarenganya, bazayihamiriza kugeza ku gupfa, bagwiza imirimo yo gukiranuka y'abera, ari wo mwambaro w'igitare mwiza urabagirana, umugeni wa Kristo akwiriye kwambara. Benshi bagiye bibwira ko iminsi ya nyuma ari iminsi y'ubuhenebere no gukiranirwa ku bantu bose, bakibwira ko ari iminsi y'itorero riri mu ntege nke no mu gusubira inyuma, ariko siko biri. Iminsi ya nyuma ni iminsi yo gutandukanya umugeni wa Kristo n'ibindi bimuvangira bigatuma atabutunganiye umukwe. Abera bazarushaho kwera, n'abanduye bazarushaho kwandura. Abiyitiriye izina rya Yesu Kristo kandi imitima yabo iri mu isi bazahenebera, bayobe, bandure, ariko abamaramaje gukurikira Yesu no gutera isi umugongo bazarushaho kwizera, kwezwa no kwikomeza ku mwami wabo. Iminsi ya nyuma ni iminsi yo kweza umugeni wa Kristo, kuko Kristo azishyira itorero ritunganye. Ni iminsi yo gutandukanya amasaka n'urukungu, abana b'Imana n'abana b'umubi. Ni iminsi yo gusukwa k'umwuka w'Imana kandi ku bantu bayo, nk'uko ibyanditswe byera bitubwira. Nk'uko mbere yo kuva muri Egiputa Abisirayeli babonye imirimo y'Uwiteka kandi bagatandukanywa n'Abanyegiputa, niko n'itorero rizabona imirimo ikomeye y'Uwiteka kandi abera be bagatandukanywa n'isi n'ibibi byayo. Nk'uko kandi babonye Uwiteka aciraho iteka ishyanga ryabarenganije, niko n'abera bazabona imanza z'Imana mu isi no guhorerwa kwabo. Bazacishwa mu mibabaro, bazarenganywa, bazicwa, ariko iyo mibabaro yose ntiyagiranwa n'umunezero w'iteka ryose babikiwe. Umwe muri ba bakuru arambaza ati, aba bambaye ibishura byera ni bande kandi bavuye? Ndamusubiza nti, mwami wanjye ni wowe ubizi. Arambwira ati, aba ni abavuye muri urya mubabaro mwinshi, kandi bameshe ibishura byabo babyejesha amaraso y'umwana w'intama. Nicyo gituma baba imbere y'intebe y'Imana, bakayikorera mu rusengero rwayo ku manywa na nijoro, kandi yicaye ku ntebe izababambaho ihema ryayo. Ntibazicwa n'inzara ukundi, kandi ntibazicwa n'inyota ukundi, kandi izuba ntirizabica cyangwa icyokere cyose, kuko umwana w'intama uri hagati y'intebe y'ubwami azabaragira akabuhira amasoko y'amazi y'ubugingo, kandi Imana izahanagura amarira yose ku maso yabo. Ibyashuwe igice cya 13-17. Dusenge. Mwami Yesu, nshoboza kwezwa no kwemera gutunganywa n'uruganda rw'iminsi ya nyuma, kandi ufasha abera bawe barushaho kukwikomezaho, mu izina ryawe Yesu. Amen.